imana atanze amaraso kugira ngo habeho kubabarirwa reka turebe mu barewe igice cya cumi na karindwi umurongo wa cumi na rimwe naho imana ibwira Mose n'abayisilayeri impamvu itanze amaraso haravuga ngo kuko ubugingo bw'inyama buba mu maraso nyabahereye gusukwa ku gicanirongo abe impungano y'ubugingo bwanyu kuko amaraso ariyo mpungano ayihindurwa n'ubugingo bu yarimo imana habwe ikibahiro hano imana irimo yesitaburishingi amategeko abayisilere bagomba kugenderamo cyane cyane ayandi azatuma babana nayo mu mahoro y'amategeko azatuma hatabaho uburakari cyangwa hatabaho konfirigiti hagati yayo n'abayisilere imana itanyagwishyurira umugara rw'uyu munsi amategeko y'ibitambo imubwira ko amaraso iyabahaye cyangwa amaraso y'ibinyabuzima iyahaye abayisilere ndetse n'abantu bose bari ku isi ho impongano y'ubugingo bwabo impongano ni iki ni ikintu umuntu atanga kugira ngo atacirwaho iteka ry'ibyaha yakoze impongano ni ikintu umuntu atanga kugira ngo abone ikindi ni ikintu utanga kugira ngo mu by'ukuri ubone feva ku wo uhaye iyo mpungano rero umunyabyaha kuko icyaha cye cyatuma arimbuka imana yishuye icyo umunyabyaha yahereza umucamanza utabera ari we uwiteka kugira ngo uwiteke adahana uwo munyabyaha rero ntabwo imana avuze ko kurira ari impongano mu by'ukuri amarira yawe ntabwo yaba impongano y'ibyaha byawe kurira ugasaba imbabazi ntabwo byaba inkongano y'ibyaha byawe ndetse naho wakwiciraho imyenda hari abenshi bakora ibyaho ugasanga yababaye cyane yarize imisatsi ntiyarisokoje ubundi agiye mu buvumo mu butayu agiye kwiriza yumva ko ibyo byose byariha icyaha yakoze cyangwa se ko byatuma ubusabane hagati ye n'imana bubaho mu by'ukuri uko ni ukwibeshya ndetse ubwo ni ubuyohe bukomeye cyane hanyuma rero turabona imana iri kuvuga ko itanze amaraso yahaye abantu kugira ngo bayakoreshe mu buryo bumwe bwitwa igitambo amaraso agomba kumeneka reka tubireba abarewe kane makumyabiri na karindwi haravugwa ngo kandi ntihagire uwo mu hejuru ukora icyata kitumye cyo mu by'ubute kabuzanirije akagerwaho n'urubanza icyaha yakoze kimenyeshwa za n’umwagazi w'ihene udafite intenge y'igitambo cyo gutambirwa icyaha yakoze itegeko rya numwagazi w'ihene uzanye inkoko ntabwo byabaga byemewe itegeko ryari uko ihene niyo igomba kuza kumena amaraso cyangwa se ihene niyo iza kuba igitambaro hanyuma rero byakomezaga ibyakomezaga tujye kubireba yazanaga ihene se yayizanaga he yayizaniraga umutambye reka turiho umurongo wa makumyabiri n'icyenda iyo yamaraga kumenya icyaha cye ndetse akazana ihene idafite intenge ku kiba ko igomba kuba idafite intenge nuko iyo hene igiye gutwara cyangwa igiye gushyirwaho gukiranirwa k'uwo munyabyaha igomba kuba idafite intege kugira ngo ize kubarwaho ibyaha bya wa muntu hanyuma makumyabiri n'icyenda aravuga ngo arambike ikiganza mu ruhanga rw'icyo gitambo gitambirwa ibyaha akibikira aho babikira igitambo cyotswa mirongo itatu umutambi yendesha urutoki ku maraso yacyo ava ayashyire ku mahembe y'igicaniro cyoserezwaho ibitambo kandi amaraso yacyo yose ayabyarire kuri icyo gicaniro hasi urugimbu rwacyo rwose arukure nk'uko bakuru rw'igitambo cy'uko bari amahoro umutambya rwosereze ku gicaniro ube umubabwira umuriro witekereza ni uku mutambya muhongerera impungano maze uwo muntu azababarirwa maze uwo muntu azababarirwa nadakora uku nguku bivuzwe icyaha cye kizamugumaho nadakora uko nguko azakomeza kwitwa umunyabyaha ni ukuvuga ngo igitambo cyarambikwagaho ibiganza hanyuma ibyaha wa muntu akabyaturira ku gitambo ari cyo sekuru meyihene ntabwo hano bavuze inama ni sekuru meyihene umwagaze wihehene udafite intege hanyuma akomeza avuga hasi mirongo itatu na kabiri ngo kandi ntazane umwana w'intambo igitambo gitambirwa ibyaha azane umwana uhagaze udafite intege arambike ikiganza mu ruhanga rw'icyo gitambo gitambirwa ibyaha akibikirire aho babikiriye igitambo cyotswa kiba igitambo gitambirwa ibyaha umutambye ndendeshe urutoki ku maraso y'icyo gitambo gitambirwa ibyaha ayashyire ku mahembe y'igicaniro cyosezwe ibitambo andi maraso yacyo yose yabyarire kuri icyo gicaniro hasi urugimbu rwacyo rwose arukure nkuko bakuru rw’umwana w'intama w'igitambaro cy'uko ari amahoro umutambya rwosereze ku gicaniro hejuru y'ibitambo byatambiwe witeka bigakongorwa n'umuriro ni uko umutambi amuhongerere impungano y'icyaha yakoze maze uwo muntu azababarirwa ndabizi neza ko benshi bashobora kwibaza ngo ko havuzwe ihene kandi yesu ari umwana w'intama w'imana hano ibitambo byari bibiri hari igitambo washobora kuba wakoresha ihene cyangwa ugakoresha intama imana yaje gukuraho iri tegeko ryo gutamba igitambo umuntu ku giti cye iravuga ngo ibingibi bihagarara ahubwo noneho habeho igitambo kizajya gitambwa rimwe mu mwaka reka turebe abariyewe cumi na gatandatu umurongo wa makumyabiri haravugango ngo amaze gongerera ahera n'ihema ry'ibonaniro n'igicaniro amurike ya hene nzima arona arambike ibiganza bye byombi mu ruhanga rw'iyo hene nzima yaturire hejuru yayo gukiranirwa kw'abayisilire kose n'ibicumuro byabo byose ibyaha bakoze byose abishyire mu ruhanga rw'iyo hene ayihe umuntu witeguriye ibyo ngo ayijyane mu butayu iyo hene ijye ahatagira abantu yikoreye gucyanirwa kwabo kose uwo muntu ayirekurire mu butayu umurongo wa makumyabiri n'icyenda aravuga ngo ibibabere itegeko ridakuka mu kwezi kwa karindwi ku munsi wako wa cumi mujye mwibabaza imitima ntimukagire umurimo mukoraho naho yaba kavukire cyangwa umunyamahanga usuhukiye muri mwe kuko uwo munsi ariho muzajya muhongererwa kugira ngo muhumanurwe nuko imbere y'uwiteka muzaba muhumanutse ibyaha byanyu byose uwo munsi ujya uba isabato yo kuruhuka mujye mubibarizaho imitima iryo n'itegeko ridakuka imana yacu icyo ngo kandi umutambyi uzasigwa kerezwa kuba umutambye ngo azungure se ajya abahongerera yambaye iyo myambaro y'ibitare imyambaro yejejwe ahongerera ubuturo bwera n'ihema ry'ibunaniro ni igicaniro kandi ahongereye n'abatambye n'abantu b'iteraniro bose iryo riba ritegeko ridakuka ko ajya aho hongera mu ngano y'ibyaha byabo byose rimwe uko mwakutashye arunagenza uko witeka yategetse munsi mwana ntabwo icyo hano hari ikintu tubonyemo cyangwa se icy'ijambo ry'imana ari kuvuga aya mategeko y’ibitambo cyangwa amategeko imana ahaye abayisilire mu gihe cyabo cya mbere utayamenye ntabwo wamenya amategeko mashya y'ubutambyi bwa kristo abakristo benshi impamvu batamenya isezerano rishya na n'amategeko mwisezerano rishya nuko batamenye n'amategeko mu isezerano rya kera cyane cyane amategeko y'ubutambyi hari amategeko avuga ngo kibe ntukice n'ibindi ndi icumi hakabaho naya yandi ayakikije magana atandatu na cumi na tatu yose hamwe ariko noneho turareba amategeko noneho y'andi yitwa ay'ubutambye nk'uko nawe babwiye imana itanze amategeko abuzanya gukora ibyaha inatanga nanone ibihano by'uwayishe ariko nanone ikavuga ngo umunyabyaha wakoze icyaha akagibwaho n'urubanza hari aho agomba guhungira hari igitambo agomba kuzatanga kugira ngo ntazazire icyaha yakoze abantu benshi bafite ubwabo bw'uko bazarimbuka abandi bazi yuko iyo ukoze icyaha imana ikurakarara nibyo ariko nanone hari aho ushobora guhungira uburakari bw'imana ikindi kandi ntabwo imana yavuze yuko abakora bityo bazarimbuka gusa yashyizeho n'aho abakora bityo batazarimbukira aho ni muri kirisito Yesu, aho ni mu bitamba